Reka mbere ku rwibutso rw'ubuto bwa Perezida Paul Kagame wujuje imyaka 66. Ndabasuhuje ni BK Bill Kajibwami. Imyaka 66 iruzuye kuri Perezida Paul Kagame, umwe mu banyabigwi u Rwanda rwagize mu myaka isaga 60 ishize. Yavutse nk'abandi bana ku wa gatatu tariki ya 25 Ukwakira 1959. Avukira ku musozi wa Nyarutovu muri Tambwe muri Ruhango y'ubu mu Rwanda rw'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Paul Kagame yavutse ari umuhererezi mu muryango w'abana 6, abahungu 2, abakobwa 4 kuri se Rutagambwa Deogratias na Steria. Ndabasuhuje mbahaye ikaze. Iyi ni BK Bill Kajibwami. Mwe mutarakora subscribe muyikore, ni igikorwa cyo gutwara share, like na comment muduha igitekerezo cyo twazabaganizaho ubutaha. Ni umuryango wari wishoboye mu Rwanda rw'icyo gihe, dore ko wari utunze amashyo. Rutagambwa yari umucuruzi w'ikawa ndetse n'umwe mu batangije koperative ya Trafipro mu Rwanda. Iminsi ya mbere Perezida Paul Kagame mu Rwanda yari myiza, nubwo ibihe igihugu cyarimo byo byari bikomeye, dore ko aribwo hari kuvuka imvururu zishingiye ku moko n'amashyaka byari bigamije gufasha abakoloni kwikiza ubwami mu Rwanda. Mu gihe ku rundi ruhande umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yifuzaga u Rwanda rutavugirwamo n'Ababiligi. Umuryango Kagame yavukiyemo wari abakristo gatolika, ndetse byatumye abatizwa mu minsi ya mbere ye akivuka. Abatirizwa i Kabgayi ahari icyicaro cya Kiliziya Gatolika mu Rwanda. Umuryango wa Perezida Kagame wari ufite amaraso y'ubwami, dore ko ku ruhande rwa papa we umuryango mugari akomokamo ari wo wabyaraga abagabekazi, mu gihe mama we yari mubyara w'umwamikazi Rosalie Gicanda. Perezida Kagame avuga ko nubwo akomoka mu muryango nk'uwo ukomeye atari byo aha agaciro, kuko ntawe uhitamo havukira. Nduwirata nubwo ntabyo nakora, nakwirata ibyo nagezeho njye ubwanjye. Imyaka 4 ya mbere yari myiza kuri Paul Kagame kugeza tariki ya 6 Ugushyingo 1961, ubwo umuryango we wahungaga kubera imvururu zari ziri mu gihugu. Abahutu bibasira Abatutsi bakabica, kubatwikira no kubasahura. Icyo gihe umuryango we wahunze hari igitero cyateguwe cyagombaga kuza kuwutsemba. Mu gitabo A Conversation with President of Rwanda cyanditswe n'umunyamakuru France Sauda, Perezida Kagame yagize ati: iyo ufite imyaka 3-4 uba ufite ishusho y'ikintu cyakubayeho gikomeye. Iyo rero wongeyeho ibyo wabwiwe n'abandi birushaho kujyamo cyane. Nibuka ko umunsi wa nyuma twatatanyoga, uwo munsi bari gutwika inzu, bica amatungo, ndetse ubona ko umugambi wari ukwikiza bari basigaye, ubundi bakazi iwacu. Ntabwo twari dutuye kure y'umuhanda. Umuryango wahungiye mu Mutara hafi n'umupaka w'u Rwanda na Uganda, aho mama we yavukaga, naho bakomeza kwibasirwa kugeza ubwo hafatwaga umwanzuro wo guhungira muri Uganda. Ubuzima bw'ubuhunzi bwari bugoye muri Uganda. Perezida Kagame yibuka ko bakigera muri Uganda ahitwa Kamwezi babanje gukodesha inzu, nyuma baza kwimurwa bajyanwa rwagati muri Uganda mu nkambi z'impunzi. Ubuzima bwari bugoye muri Uganda, byatumye 2 muri bashiki be bagarurwa mu Rwanda kurererwa mu muryango wari usigaye. Abandi bana bakomeza kubana n'ababyeyi muri Uganda, batunzwe n'inkunga z'intica ntikize zatangwaga n'umuryango mpuzamahanga wita ku mpunzi NCR. Ubwo yarageze igihe cyo gutangira ishuri, Paul Kagame yagiye kwiga muri Rwengoro Primary School, ishuri riherereye mu majyaruguru ya Mbarara. Nubwo ubushobozi mu muryango bwari buke,
ntacyo byari bitwaye cyane kuko amashuri abanza kwiga byari ubuntu. Byahinduye isura mu mashuri yisumbuye aho byasabaga ko umuntu yirwanaho. Abiganye na Perezida Paul Kagame bavuga ko yari umunyeshuri witonda, ucisha make, ariko ufite igitinyiro cya kiyobozi kandi utarihanganiraga amafuti. Iyi myitwarire yatumye agirwa umuyobozi w'ishuri. Amashuri abanza Kagame yayasoje afite amanota meza mu karere ndetse atsindira kujya mu mashuri yisumbuye kuri Ntare School, rimwe mu mashuri yari akomeye muri Uganda, ari naho Perezida Yoweri Museveni yize. Ku myaka 15 papa wa Paul Kagame yitabye Imana, bitangira kugira ingaruka ku myitwarire ye ku ishuri nk'uko yabitangarije umwanditsi Stephen Kinzen mu gitabo A Thousand Hits, Wonders, Rebirth and the Man Who Dreamed It. Muri iki gihe Paul Kagame yatangiye kurwana ku ishuri, by'umwihariko kutihanganira abanya-Uganda babaga baserereza abana b'Abanyarwanda b'impunzi. Amanota ye mu ishuri nayo yatangiye kugabanyuka. Byarushijeho kuba bibi mu 1976 ubwo yamenyaga amakuru ko inshuti ye yo mu bwana biganaga Fred Gisa Rwigema banamenyanye guhera 1964 yaburiwe irengero. Iki gihe Fredy yari yaragiye mu nyeshyamba za Fronasa zaharaniraga kubohora Uganda. Icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye Kagame yagikomereje kuri Old Kampala Senior Secondary School. Ishuri ryari mu murwa mukuru Kampala. Ni ishuri ry'amateka kuko ryahoze ryigamo abana b'Abahinde babaga baraje kubaka imihanda ya gari ya moshi mu bice byakoronizwaga n'Abongereza muri Afurika y'Iburasirazuba. Umwaka wa nyuma w'amashuri yisumbuye yarawutsinzwe kubera ibyo bibazo bitandukanye yagiye ahura nabyo. Yagiye kwinginga nyina wabo wari wishoboye ngo amurihire, arabyanga, birushaho kumubabaza. Perezida Kagame yaje kumenya ko hari undi mwene wabo uba muri Uganda ujya ufasha abanyeshuri kujya kwiga kaminuza mu Busuwisi. Yamugezeho ngo agerageze amahirwe ariko biranga. Perezida Kagame ubwiye Kainza ati yohereje abandi bantu 3 kwigayo, ntabwo ari uko bari bafite amanota meza ariko bari bafitanye amasano ya hafi. Wenda nanjye iyo nza gukomeza guhatiriza byari gukunda, ariko njye siko nteye, sinkunda guhatiriza. Paul Kagame mu Rwanda bwa mbere. Mu mwaka w'1977 Paul Kagame yagiye mu Rwanda agiye gusura umuryango, ariko by'umwihariko agamije kurumenya no kumenya byinshi ku makuru yarubwirwaga. Muri icyo gihe kwinjira mu Rwanda byari byoroshye ku banyeshuri muri Uganda kuko basabaga kwitwaza ikarita y'ishuri n'icyangombwa cyo mu karere utuyemo. Acyakora ku mpunzi zisanzwe byo byari kuba ibindi kuko bitari byemewe. Ikindi nuko iyo Kagame aza kwinjira mu Rwanda afite ibyangombwa bigaragaza ko ari impunzi, bari gutangira kumukeka mababa. Kagame yigeze kubwira Saudan ati izi mpapuro babahaga ntabwo zabaga zerekana ko uri impunzi, polisi yagufataga nkaho uri umunya-Uganda. Amaze kwinjira ku butaka bw'u Rwanda yafashe taxi imugeza mu mujyi wa Kigali, aho yahuriye na nyirarume wari warize Slovakia. Muri iyi minsi yamaze i Kigali ngo yagendaga mu masaha y'ijoro yirinda guhura n'abashinzwe umutekano bakamubaza byinshi. Mu duce yabashije kugeramo icyo gihe ni akabari kabaga mu Kiyovu kakundaga kugendwamo n'abayobozi bakomeye mu gihugu ndetse n'abadiplomate. Aha avuga ko yahazaga kenshi akicara akanywa fanta orange yicaye wenyine. Abaje muri ako kabari babaga baganira, byibandaga kuri politiki mu gihugu. Mu Rwanda bwa mbere yahamaze ibyumweru 6, ahagaruka mu 1978. Kuri iyi nshuro yirinze umujyi, yibanda ku gusura ibyaro byo mu Rwanda aho kuguma mu mujyi. Iyi minsi yose yamaze mu Rwanda ngo yamufashije kumva neza ibibazo Abanyarwanda bari bafite
na politike ishingiyeho vangoro yari ihari. Iyi minsi yose yamaze mu Rwanda ngo yamufashije kumva neza ibibazo abanyarwanda bari bafite na politiki ishingiye ku ivangura yari ihari. Amata yabyaye amavuta akiva mu Rwanda, inshuti ye yo mu bwana Fred Rwigema yongeye kugaragara muri Uganda nyuma y'imyaka hafi 3 yitoza n'inyeshyamba za Fronasa ibijyanye n'igisirikare. Nyuma yo kongera guhura na Kagame, Gisa yatangiye gushakira abandi basore b'abanyarwanda amahirwe yo kwiga ibya gisirikare, ari nabyo Kagame yabonaga amahirwe yo kujya kwiga iby'ubutasi muri Tanzania. Muri Tanzania yahamaze amezi 8. Muri Gashyantare 1981 Paul Kagame n'abandi basore barimo Fred Rwigema binjiye mu nyeshyamba za NRA za Yoweri Museveni. Bakomeje kurwana muri izi nyeshyamba kugeza mu 1986 ubwo NRA yatsindaga Kabora Uganda. Muri iki gihe 20% by'ingabo uwo mutwe wari ufite bari abanyarwanda. Ugutsinda kwa NRA kwahaye imbaraga abanyarwanda bari mu ngabo za Museveni, biyemeza gukoresha ubwo bunararibonye mu kubohora u Rwanda rwari rufite abategetsi bamaze kuvuga ko rwuzuye nta wundi muntu wemerewe kurujyamo. Mu 1987 nibwo hashinzwe FPR Inkotanyi nk'umutwe wa politiki waje no gushinga umutwe wa gisirikare RPA. Byatwaye imyaka 3 uyu mutwe umaze kwisuganya utangize urugamba rwo kubohora u Rwanda. Imyaka hafi 4 urugamba rwamaze, Major General Paul Kagame niwe waruyoboye, dore ko Major General Fred Rwigema yatabarutse arashwe ku munsi wa kabiri urugamba. Iyi ifoto yafashwe mu Gushyingo 1957. Uhereye ibumoso Muzehe Mutembe byara Kagame muri batisimu, naho uteruye umwana ni Agnes Bezinge nyina wa Perezida Paul Kagame muri batisimu, mu gihe abandi ari umubyeyi we Aseria Rutagambwa na Gatarina Shayija wari inshuti y'umuryango wa Perezida Paul Kagame. Perezida Kagame wakuriye mu buzima bw'ubuhunzi yabyirutse ari umwana uca bugufi. Mu bugimbi bwe yakuze atuje cyane, ashimwa mu rungano no mu bakuze. Paul Kagame wari ufite ipeti rya Major General yari afite ikoranabuhanga rimufasha kuganira n'ingabo ze ziri ku rugamba rwo kubohora igihugu. Major General Paul Kagame yacikirije amasomo ye ava muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yerekeza ku rugamba rwo kubohora igihugu, ndetse n'ingabo ze zirarutsinda. Itangazamakuru nimwe mu ntwaro yifashishijwe na FPR Inkotanyi mu gusobanura intego y'urugamba rwo kubohora igihugu. Aha Paul Kagame yagiye aganira n'abanyamakuru ku murindi w'intwari. Major General Paul Kagame ayoboye ingabo ku rugamba. Major General Kagame yageze ku rugamba avuye muri Amerika, aho yakurikiranaga amasomo ye ya gisirikare. Perezida Paul Kagame na Jeannette Kagame bakoze ubukwe kwa 10 Kamena 1989. Major General Paul Kagame aganira na James Kabarebe wari mu bayobozi bakomeye bamwe ubwo ingabo za FPR zageraga mu mujyi wa Kigali ahazwi nka Quartier Mateus ku wa 4 Nyakanga 1994. Aho aka kambi ikerekeje niho Perezida Kagame ari muri iyi foto. Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame bahagaze ku murindi w'intwari mbere y'ahari indake ye mu gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu. Perezida Kagame yakiriye ikipe y'igihugu y'umukino w'amagare ku wa 6 Ukuboza 2014 ni nyuma ya Tour du Rwanda yegukanywe na Ndayisenga France. Aha Ndayisenga yamushyikirizaga umwambaro w'umuhondo uhabwa umukinnyi wegukanye isiganwa. Perezida Kagame asuhuza abakuru b'ibihugu n'abandi bayobozi bo ku mugabane wa Afurika bitabiriye inama ya AU yabereye muri Kigali Convention Center kwa 10 kugeza kwa 18 Nyakanga 2016. Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame bitabiriye umwiherero wa 11 wabereye i Gabiro kuwa 8 Werurwe 2014. Aha 2019 Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame bitabiriye isabukuru y'imyaka 59 yari ishize Madagascar ibonye ubwigenge. Uyu munsi wizihizwa buri 26 Kamena. Kuwa mbere tariki ya 6 Kanama 2018 Perezida Kagame yatangije ku mugaragaro ibikorwa bya gahunda ya Giants of Africa bya 2018 bigamije gushishikariza abana bo muri Afurika
gukunda no gukina basket. Uyu muhango wabereye muri Petit Stade i Remera. Perezida Kagame wa 31 Ukwakira 2016 yakiriye abagize itsinda ry'intiti zatoranyijwe kumufasha gukorana amavugurura mu muryango wa Afurika yunze ubumwe. Kuwa 21 Ukwakira 2018 Perezida Kagame yifatanyije n'ibihumbi by'abanyakigali muri siporo rusange iba buri mu kwezi. Kuwa 16 Ukuboza 2017 ubwo hizihizwaga isabukuru y'imyaka 30 y'umuryango wa FPR Inkotanyi, Perezida Kagame yahawe impano zirimo ibibumbano byabajwe shyaka yo mu bindi bihugu. Perezida Kagame yizihiranywe n'abanyamuryango wa FPR Inkotanyi mu kwizihiza isabukuru yayo y'imyaka 30 mu birori byabaye kuwa 16 Ukuboza 2017. Perezida Kagame ubwo yatorwaga guhagararira FPR Inkotanyi nk'umukandida wayo mu matora yo muri 2010. Ifoto yafashwe kuwa 15 Gicurasi ubwo yashakaga kuyobora manda ya kabiri. Bari mu birori byo kwishimira intsinzi nyuma y'amatora yo muri 2010. Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame bari bafite akanyamuneza ubwo bitabiraga ibirori by'umunsi wo kwibohora kuwa 4 Nyakanga 2016. Perezida Kagame asuhuza abana bitabiriye igikorwa cyo gusangira iminsi mikuru yabereye muri village Urugwiro kuwa 4 Ukuboza 2016. Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame bitabiriye umwiherero wa 14 w'abayobozi bakuru b'ibihugu wabereye i Gabiro mu karere ka Gatsibo kuwa 2 Werurwe 2017. Perezida Kagame wizihije isabukuru ye ni inshuti y'abakuze. Yaganiraga n'umwe mu bakecuru ubwo yari yasuye akarere ka Nyamagabe kuwa 26 Gashyantare 2019. Perezida Kagame arakunzwe abaturage ayoboye. Aha yasuhuzaga ab'Inyamagabe mu ntara y'Amajyepfo mu ruzinduko yahagiriye kuwa 26 Gashyantare 2019. Umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda Paul Kagame yakurikiye imyitozo y'ingabo z'u Rwanda mu kigo cy'imyitozo cya gisirikare cya Gabiro kuwa 11 Ukuboza 2018. Perezida Kagame ashimwa cyane ko yateje imbere u Rwanda mu nzego zose z'ubuzima bw'igihugu zidasize ibikorwa remezo. Iyi foto yayifashwe ahagaze mu bushorishori bw'inyubako y'Ubumwe Grand yitegeye ubwiza bwa Kigali. Perezida Kagame akunda gukora siporo, by'umwihariko yihebeye umukino wa basket. Ni umufana ukomeye wa Golden State Warriors ikina muri NBA. Yereka rumwe mu rubyiruko rwatojwe mu itorero ry'indangamirwa imikorere y'imbunda. Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame mu ijoro ryo kuwa 30 Ukuboza ubwo bari mu birori bisoza umwaka. Perezida Kagame atanga ubutumwa mu birori bisoza umwaka byo kuwa 30 Ukuboza 2014. Hotel Kataza House, hoteli iri mu zifite inyenyeri 5 iri mu karere ka Musanze. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ubwo yakirwaga bwa mbere na mugenzi we w'Ubufaransa Emmanuel Macron mu ruzinduko rwabaye intangiriro y'umubano mwiza hagati y'ibihugu byombi. Perezida Kagame n'abandi bakuru b'ibihugu byo mu muryango wa Afurika y'Uburasirazuba ubwo batangizaga umushinga wo kubaka umuhanda wa gari ya moshi kuwa 8 Ukwakira 2014. Perezida Kagame usanzwe ari umufana ukomeye wa Arsenal kuwa 3 Gicurasi 2014 yahawe impano y'umwambaro wayo na Tony Adams wigeze kuba kapitene wa The Gunners. Kuwa 18 Ukuboza 2015 Perezida Kagame n'umuryango we ubwo bajyaga mu matora ya referendum yo guhindura ingingo y'101 y'itegeko nshinga yemerera umukuru w'igihugu kongera kwiyamamaza nyuma y'ubusabe bw'abaturage. Tariki 16 Mutarama 2015 ubwo Perezida Kagame yatangizaga imikino ya CHAN yabereye i Kigali. Aha yari kumwe na Issa Hayato wayoboye CAF na Nzamwita Vincent Degari iburyo wayoboye Ferwafa. Perezida Kagame
Ku wa 18 Gicurasi 2019 yahawe umwambaro w'umukinnyi w'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa Paul Pogba ubwo yari mu kiganiro yagiranye n'abagize umuryango Young President Organization YPO w'Umufaransa. Perezida Kagame yitegereza amwe mu mafoto yo kuwa 4 Nyakanga 1994 agaragaza umujyi wa Kigali umaze gufatwa. Iyo foto iri mu ngoro y'amateka y'urugamba rwo guhagarika jenoside iri mu nteko nshingamategeko ku Kimihurura ahahoze hitwa Sene. Perezida Kagame yitabiriye Global Citizen Festival i Johannesburg muri Afurika y'Epfo ku wa 2 Ukuboza 2018. Umwami wa Maroc Mohamed V yambitse Perezida Kagame umudari w'ishimwe ukoze muri diyama itavangiye hari ku wa 20 Kamena 2016. Tariki ya 8 Nyakanga 2016 ubwo Kagame yatahaga Kigali Convention Center, iyi hotel yuzuye itwaye miliyoni 300 z'amadolari ageze kuri miliyari 300 z'amafaranga y'u Rwanda. Ku wa 14 Ukwakira 2016 Perezida Kagame nibwo yatangizaga uburyo bwo gutwara amaraso ku bitaro hifashishijwe drones. Utudege duto tutagira abapilote duhagurukira mu kigo kiri i Muhanga mu ntara y'Amajyepfo. Tariki ya 5 Kanama 2014 ubwo Perezida Kagame n'umukobwa we Ange Kagame bagiraga i Washington mu nama yahuje Perezida Obama n'abakuru b'ibihugu bya Afurika. Perezida Kagame n'umukobwa we bafashe ifoto bari kumwe na Obama Barack n'umugore we Michelle Obama ubwo hafatwaga amashusho ya filime mbarankuru The Royal Tour. Perezida Kagame yagaragaye akina tennis mu mikino akunda. Perezida Paul Kagame yakiriye umuyobozi wa Rotary International wagiriye uruzinduko rw'akazi mu Rwanda rugamije kureba uko ibikorwa by'ubugiraneza uyu muryango utera nkunga byashyirwa mu bikorwa. Perezida Paul Kagame ku wa 16 Ugushyingo 2018 ubwo yari mu ruzinduko rw'akazi i Doha muri Qatar yatambagijwe kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Amani. Aha ni ku wa 11 Werurwe 2019 ubwo Perezida Kagame yasuhuzaga mugenzi we wa Kenya Uhuru Kenyatta amwakira igabiro mu karere ka Gatsibo haberaga umwiherero w'abayobozi bagiranye ibiganiro bigamije gushimangira umubano hagati y'ibihugu byombi. Perezida Kagame yaragaragiwe n'abanyarwanda n'inshuti zabo mu Rwanda muri Rwanda Day abereye Atlanta kwa 20 Nzeri 2014. Perezida Kagame ari kumwe na Pastor Rick Warren ubwo bari muri Sandbach Church mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 20 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Perezida Kagame yatwaye mu modoka umwami wa Maroc Mohamed V wakoreye uruzinduko mu Rwanda ku 23 Ukwakira. Aha yamuvanaga kuri Hotel Marriott aho yari acumbitse. Perezida Kagame yatemberejwe agace kahariwe inganda ka Hawass ku 25 Gicurasi 2018. Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame ubwo bari mu muganda usoza ukwezi wabereye Ndera ku wa 31 Ukwakira 2015. Perezida Kagame asuhuza abaturage bo mu burasirazuba bw'u Rwanda ubwo yasuraga abaturage b'Ikirehe ku wa 14 Ugushyingo 2014. Ku wa 14 Mutarama 2018 Perezida Kagame yakiriwe na nyakwigendera Dr. John Pombe Magufuli wari perezida w'iki gihugu. Perezida Kagame n'umukobwa we Ange Kagame wa 6 Nyakanga 2019 ubwo binjiraga mu cyumba cyabereyemo ubukwe